ariko se madamu papa si ufata niwo mubigaga atore mama Jessica voy hano iyo dusigaje ibiryo tubiha abaturanye bakanyungurwe zabo ari mwe muhungu wanje tugende n'umusore wawe no wati numurere umwe no ati so muhungu uramuzi si bya birarasa twatugushije ishyano ese papa Jessica urumva uwo muko afatikara mwana wa mama wabiretse ko nanjye namuzi nzaba mbarirwa ma reka dutegereze twinywera no kuri Nyaruka tangawizi karenge ariko ni umutsamu pe ariko se madamu ko nazi ibyo wibereyemo n'umukobwa wawe ntabwo uzi ko umukwe ari mu nzira erega mugabo mwiza nta kindi gisigaye uretse gutunganya umukobwa wawe papa humura twasoje no gushiramo agakote aha reka negereze ariko urandana umuhungu w'ikiraro uraza kugendana nawe burundu ese mugabo mwiza ko numva mfite impungenge babyeyi nimugire ikibazo ntacyo twaye babyaye mureka gucumurira ubusa reka dutegereze turebe uretse gato ese uwo muhungu uramuzi si bya birarasa umwana wanje nizere ari mu bakire umva papa ndaki papa si ufata gende ariko nawe uje wamenya ko uri nyesebura barahi papa niko bimeze ahubwo reka wayije tube tumusiza imihanda twebwe ducomoke turaza kumubwira za hano hanyaho papa Jessica buriya se bariyara ntabwo umukobwa wanjye namushyirira bari abahungu nguko wanyu babatuje ntabwo banza no gusuhuza abo usanze wallahi ibintu byose ni mu mutwe njewe insuzanyo yanyu yancanze kabisa nagatora yeye sinakubwiye umva se babyeyi nako imviye wallahi oya abasaza mubyihanganire ngiye nakuri imihanda madamu ngwino hano nkwereke madamu abangaba nibo ko bambwiraga mana we ko twatugushije ishyano bimeze gute babyeyi tumeze neza bavandimwe ariko nge numiye kuko urabona nk'uyu muhungu wawe ntago yadushimishije pe aha
wabyihoreye ko njye numiwe. Yabashimisha gute atayabona umugeni we? ese papa kunumva watangiye kuvuga ibintu numva ni iki bavuze ibintu by'imihanda ntawe nyumvira nkawe n'ukuri kumwana ibintu by'imihanda ntawe ko mbona uri umusaza ushesha akanguhe uri hamwe natwe ku kigero kimwe ibintu by'imihanda koko urabizi None ko yambwiye ngo yakoranye n'umukobwa akaba ari we yenzanyeho kugira ngo yihute barangize umuhango gwabo. Nawe uranyumvira koko? umva ariko mbabwire basaza nakabaviye ngende umuntu wakuriye imihanda nyine urabona viye yanyohereje ku kigo murabyumva anyohereje ku kigo murano ni demo yanyu ari we mukobwa turakundana ariko ibintu by'abasaza muri kuzana hano ye naje gutwara umukobwa Ariko mana yanjye uziko nagwishishisha mo. atari ishyano se ubu ngubu ibyo ngibi tutabimenyereye mwaka gace k'iwacu Wenda wowe ko uri mugenzi wanjye nahenze ko uziranye nabo nahenze kubizida. ariko reka mbabwize ukuri ibintu murimo ntabwo mbizi papa vuga ibyatuzanye ubundi twicomokera Ahubwo twebwe dushaka uwo mukobwa twaje kureba. umukobwa mushaka se muragira ngo mutware hano ni mu munada muze gutora inka wala ibyo bintu mutangiye kuzana mupushe umugeni navugaga nura mukobwa wanjye naramukunze si ibintu mu buryo ariko se ko muba mushaka gutuma abantu bumirwa umukobwa wacu ni inka muza gukura mu munada papa nyumvira waraye aba baviye noneho turabakizwa n'iki ahubwo se mushaka iki basi Wabambwiriye ariko. umva reka nkubwire musore we ntacyo mvugana nawe reka mvugane na so nta kibazo muze kagira inka Kagira byose. umva rero muzehe Byose. umukobwa wanjye ntawe nabaha bankwambuye ntawe nabaha papa buretse gato walahi uvuze ngo ntabwo waba ari radiyo umunara ari kunza imyaka yose nize sinekereze ku masomo n'igipangu twaje turitsa walahi Ndakabura bihogo yanjye. Jessica vayo hano. Nakwitabye papa. Uyu nguyu niwe mukwanzaniye. Ibi niwe nakunze. mva papa reka nkubwize ukuri aba bantu nk'abantu bakuru tuzi ikintu bashaka reka duhamagare wa jeza n'icyaha gikwano tukibakubita ubundi ibintu bigende mu buryo si ufata Okay. Bifata neza. YG ndakubwira ngo hano iyo dusigaje ibiryo tubiha abaturanyi bakanywa ingurube zabo ariko umutwe wanjye nta None umukobwa niba yemeye umuhungu wanje tugende n'umusore wanje. nimba nta yibeshye ugira ngo ujye ndakubwira ngo wibeshye ugira ngo ujye Ndagenda. Ariko se Jessica warambye cyane nakubyara. Ntabwo ugenda. Ndagenda. Aha, ariko sura nawe niko mukobwa ubundi waraturaza cyangwa nabwirutse ni gusa yarakubyara ariko ntabwo wakagombye kwifata gutyo umva mwabaviye reka babwize ukuri uyu mwana twahuriye imihanda niba yanayikundiye iki cyana cyitwa tubidame akaba ari kugikukana reka tujyane inyese we tuzaza tubabwira ukuntu ibintu bimeze si ufata oya ndavuze ngo umwana wanjye nahajya hejuru y'ingurube hasoni wakize hewe none se ibyo byana se Abana barashimanye. tagitwara kabisa wallahi nabo nagihereza wasi wati N'uburyo bwo kwirinda inda zitateganyijwe. barafure akira wati umure muti wakintu mbabari urumva noneho akangaka reka reka nibibaho ngenda ahubwo reka mabwire